ko hari inyigisho z'ubuyobe bw'ubwoko butatu dufite muri iyi minsi. Inyigisho za mbere z'ubuyobe ni inyigisho zivuga ngo ubuntu buraduhagije. Bavandimwe, twababwiye dekararasiyo ya Musanze. Turasaba buri wese utwumva ashaka iyo dekararasiyo ayisome arebe. Abantu barivugiye bati ntitwigeze na rimwe twigisha ibya Kristo. None niba baravuze ko batigeze bigisha ibya Kristo, ni hehe bananirwa kuvuga ko ubuntu ntacyo buvuze? Reka tubasuhuze inshuti zacu, abavandimwe bari mu Rwanda, mu mahanga, mu bihugu bitandukanye. Ubundi ni wa mwanya w'amasomo akomeye cyane, wa mwanya wo kumenya iby'ubwiru bukomeye, ubwiru bw'ubutumwa bwiza. Aha rero tuje tumeze neza nk'uko bisanzwe rwose, turashima Imana. Twebwe tukunze kubivuga ngo tuba turi kurabagirana. Rero bimeze neza. Pastor, umeze ute? Meze neza cyane, ndarabagirana nyine nk'uko bivuze. Yes. Ubuntu bw'Imana burakora cyane. Ubuntu bw'Imana buvuze rero umenye ko hari ababurwanya. Abo ntibabuzi nyine, ntibabuzi. Rero turanezerewe kubwo abantu benshi bari kutwereka ko bari kudukurikirana, benshi ubuzima buri guhinduka, kandi nkuko twabivuze, ijambo ry'Imana nimba ari ijambo ry'ukuri koko rigomba guhindura ubuzima. Ijambo ry'Imana ni imbaraga y'Imana, ijambo ry'Imana rigifitemo ubuzima n'ubushobozi bwose. Rero abenshi mujya mubitubwira yuko mumaze igihe kinini cyane, mumaze imyaka myinshi mu madini, mwarakubititse ko bamugana nimba utazi ubutumwa bw'Imana, utazi ubutumwa bwiza icyo ari cyo, utazi agakiza icyo ari cyo, utazi icyaha icyo ari cyo, utazi kumenya amategeko, se yaje kubera iki, se yari afite iyihe manda, utazi kumenya yewe na Yesu uri kuririmba utazi ngo yaje gukora iki. Ikindi mu by'ukuri abantu benshi ntabwo bazi ikindi kintu cyitwa Imana, kigize Imana ari we Satani. Bibiri mwita Imana y'iki gihe. Abenshi cyane bagisenga batabizi, kandi icyo kintu cyaraje kigira Imana. Paulo agiye yerekana ko ari naho kiyita Yesu, kigatanga ngo cyitwa umwuka wera, kandi nyine ari umwuka wacyo n'inyigisho zacyo, kandi byaje kugwiza imbaraga kuko hari n'amadini menshi yagiye ashingwa, ndetse yemwe n'ayitwa Gikristo yubatswe niyo Mana. Kandi nimba yubatse amadini rumbi zashyiramo ba apotre, zashyiramo ba bishop, zashyiramo sinzi iyo somya Abakorinto wa 2:11 ubwo ku ngo gatatu nyine bavuga ibyo ngibyo bya Yesu wundi n'umwuka we n'iki, bakavuga ko ngo ni izo ntumwa ze ngo ce sont des faux apôtres, ni kuvuga mu Gifaransa faux apôtres, intumwa z'ibinyoma. Urumva rero mu by'ukuri icyo twarimo tuvuga nuko abantu benshi bari guhumuka, bari kumenya ubutumwa bwiza. Kandi François, impamvu ngo biri kuba twabivuze no kwigihe gikwiye cyo kura kubiteka gisohoye. François, abantu bamaze imyaka myinshi bababaye, bahangayitse, bakuze kugira ngo usanga Imana urushaho kuruha. Ibyo bintu nyine ntibisobanutse. Kuba uri kumwe uzi kuri mu Mana, ugasanga ahubwo umuntu yarumagaye, ugasanga umuntu yarakubititse, ugasanga afite ibibazo birenze ukwemera. Turemera yuko muri iyi si hari intambara ziba zitoroshye, wa mugani, yewe n'abantu b'Imana bagiye barenganwa kumva. Ariko mwe turebye nk'aba Paulo no mu nzu z'imbohe, cyane bari kumenya ubu bararimbaga kandi bakatira ibyiringiro byabo. Icyo turi kuvuga twebwe, umuruhu turi kuvuga ni umuruhu w'umutima, umutima. Rero François, hari ikintu ushaka tuganiraho uyu munsi. Mu by'ukuri birabaje cyane kuba abantu b'Imana bagatangaje inkuru y'agakiza, ni inkuru y'ibyiringiro byuzuye. Hari umuririmbyi yavuze ngo mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Hakurya ngo abantu bigishe inkuru z'ibyiringiro bituma abantu bahagarara bene, ugasanga abantu bigisha ibintu kandi rimwe na rimwe birisimira,
bisa neza nkaho ari by'ukuri ariko ugasanga ibintu bijyana abantu hino none mu munaniro. François, abanyarwanda twivuge abanyarwanda da nubwo twatumwe mu isi yose, abanyarwanda barananiwe François, barananiwe. Uzi ko ikintu cyitwa ubukristo twazaniwe n'abakoloni, uko abakoloni niba batuza icyo kintu cyitwa ubukristo bakigize mu Rwanda cyabafashe nyine kudukoloniza noneho no mu bwonko. Uriya wari uzi ko ngo abakoloni bageze mu Rwanda hari ibintu byinshi cyane bagiye bakora bibi, ariko ngira ngo nk'abakoloni bari mu Rwanda no muri Congo no mu Burundi, urazi ko Burundi n'u Rwanda byarindagizo ya Congo nyine, Congo mbirigi byarindagizo. Rero hari urwandiko uriya muyobozi uriya mwami w'Ububirigi Leopold wa kabiri yandikiye abapadiri n'abamisiyoneri n'ababishopu n'abapadiri ati nimugiriya mugende mu bice mu bwonko urebye n'ibyo babwiye ntimubereke Imana y'ukuri, uretse ko nabo ntayo bari bazi urebye. Noneho icyo ndi kuvuga banageze hanga baravuze ngo mugende mushinga inganda z'inzoga, sibyo? Mubakira inganda z'inzoga basinde, bamwe basinde batumutwe, udasindiye hehe mu nzoga zisanzwe mubaka amadini menshi. Utarindagiriye hehe, utarindagiriye mu nzoga arindagiriye mu idini, baduteguriye doctrine. Rero impamvu twakubititse kugeza naho mu by'ukuri Oya nigeze gusoma ibarwa ya Minisitiri wari ushinzwe iby'amakoloni muri 1921 aho amabwiriza abayobozi b'Ababiligi bari mu Rwanda z'ukuntu bagomba gukoresha inuze abo bihaye Imana, mbega bababwira ibyo bagomba gukora. Yego. Antirotre harimo biriya byo gukora nuze kwihana ibyaha, donc kugira ngo babe nk'abamaneko, ibyo bababwiye baba ari byo bakoresha, donc bashobore kumanajinga abantu. Nicyo twavugaga ibi bintu byitwa ngo ubutumwa twazaniwe nyine no bita univaje nziza. Iyo tunengagiye tugaruka gatoya twavuga mwarakoze kutuzana Bibiliya, kuko Bibiliya tuza amateka yayo no yanditse. None kwifata nk'intwaro icyo cyo ni cyiza cyane, wenda se ubwo ngubwo hari igihe Satani akora ibintu Imana ikagira ibisubizo ivanamo. Yego. Kuko na Yuda yaravuze ngo agambanire Yesu ariko atazi ko azazuka. Natwe abakoni barakoze gukoresha uburyo Bibiliya igira hanga abo bitwa ngo abamisiyoneri. Ariko mu by'ukuri ibintu twakiriye François resultat yayo twayibonye ubwo muri make byashyizwe ku munzani muri mu 1994 ubwo Jenoside yakorewe Abatutsi yabaga. Amahano yabaye mu Biriziya no mu nsengero no mu bisigiti, ibyo ngibyo ntabwo twego tubivuga byinshi cyane. Ariko icyo turi kuvuga nuko tujye dushimira n'abayobozi b'amadini mu Rwanda ati mwarakoze gukora declaration ya Musanze 2014 bavuga ati mu by'ukuri nk'abantu ubukristo dufite bwari ubukristo ku izina, barabyivugiye. Si cyo gikorwa gikomeye umuntu yavuga bakoze. Ubundi kiriya kintu uretse ko usanga atari bo bagikoze urebye ariko nibo baturutse muri bo, ariko n'Imana bakoresheje kuko uyu munsi bamwe muri bo bararogereta impamvu bagikoze. Ubundi basa naho batari bazi ibyo ari kandi bakoze neza. Ariko impamvu barogereta nuko basanga burya kuko twashenye ibintu byacu. Nge mbona hari ikiganza cy'Uwiteka cyakiriye. Ese no kwishyira ikiziriko mu ijosi. Ariko n'umukara wabikoze kugira ngo François akize abandi. Abasuzana bari kubohoka. Abandi kubohoka. Ariko bati mu by'ukuri nibyo koko declaration yari ikwiye, kandi hari ikindi ingamba zirimo. Ziraryoshye cyane. Ingamba zirimo abazivuga yuko hagiye gushaka ubutumwa bwiza bw'agakiza. Noneho ngo bugiye gushaka ubutumwa bwiza bw'atumuntu aho umukristo w'ukuri ngo akaba umunyarwanda w'ukuri. Declaration ni nziza cyane. Bavuga ko agiye ngo wazashyirwaho na modire z'ubutumwa bwiza zisobanutse. Kandi nyine ngo wari kuzibona ari kuzimurika. Ikibazo nuko nta dini ari muri yazimurika. Ariko ubutumwa bwiza ngo bugaragaraye Uwiteka wishuye impamvu benshi cyane bari gucya, abanyarwanda bari kuhoka bameze neza. Nishimye cyane. Iriya nuze declaration nimba ikoze muri cadre ya ndi umunyarwanda. Mbo ya nibyo. Ari muri cadre y'umunyarwanda. Ahubwo hari ikintu nibutse
nahoze nsoma ukuntu sena imaze iminsi ngo itatu mu mwiherero bavuga ibyo bya mu Nyarwanda. Nizere ko n'iriya dekarasiyo baba barayirebye. Iriya dekarasiyo buriya barayizi, nta kuntu bayirengagiza kuko ndumva ikorwa inzego z'igihugu ziba zihari. Ikindi tumaze n'iminsi tuyivugaho, abantu benshi cyane bivuze ko banakangutse. Dekarasiyo ni ikintu gihanzweho amaso mu buryo bukomeye. Rero nk'abareye abanyabwenge b'igihugu abasenateri ntabwo babura gutekereza kuri dekarasiyo kuko irimo impuza zikomeye cyane, irimo ingamba zikomeye cyane. Francois, icyo twanashaka ko tuvuga uyu munsi, hari ikintu cy'ikibazo gikomeye ngira ngo ejo bundi hari nk'umunyamakuru twahuye, hari n'abandi bantu tujya duhura batandukanye, ugasanga hari ibintu biri mu bantu bitewe na speech umuntu aba yavuze n'ijambo umuntu aba yavuze, none ukabyakira nk'ukuri. Ariko bavandimwe, Bibiliya ivuga ngo abana b'Imana bajya gute? Barahugurana kugira ngo batagwa mu cyaha. Mu cyaha batagwa mu buyobe, batagwa mu cyaha. Rero hari igihe tuvuga twebwe, hari igihe tuvuga ngo twibasiye ngo abakozi b'Imana, ngo twibasiye iki. Francois akabwira turi abantu, sibyo? Natwe turi abantu, ariko turi mu murongo w'ivugabutumwa. Bibiliya itubuza kunenga intege nke z'abantu. Wahugura umuntu nimba yaguye mu cyaha runaka, nimba yaguye mu ikosa runaka, ibyo ngibyo byabagaho no mu buzima bw'intumwa. Yego. Ariko ikintu cyitwa ubuyobe, ikintu gishaka kuyobya abantu mu mwuka, ikintu gishaka kurimbura imbaga mu buryo bw'umubiri cyangwa bw'umwuka, icyo ngicyo ntabwo intumwa zajyaga zikihanganira. Natwe nimba turi abakozi b'Imana, turi abantu b'Imana bafite umwuka wera, ntabwo ikintu cyaza. Erega Paul avuga ngo yewe na mwene so niyadukwaho icyaha gutya cy'umubiri, mumugire inama, mumufashe, sibyo? Mumusindagize. Ejo namwe muzajya gute? Ariko umuntu wabaga wadutsweho n'ubuyobe. Yohana yize kuvuga, Yohana 5:16 na 17 ngo mwene so nakora icyaha kitari cyo kwicisha, sibyo? Umusabire ngo abakora icyaha kitari cyo kwicisha ngo Imana izabahera ubugingo. Yego. Ariko umuntu nakora icyaha kitari cyo cyicisha, icyo simvuze ko kijya gute, simvuze ko kibabarirwa. Abashaka kumenya neza amasomo y'icyaha cyicisha n'ikiticisha bajye kurira Bagenda Family TV, twarabisobanuye nicyo cyaha cyo gutuka umwuka wera. Ibyo rero ni ibyaha byo mu buyobe, ibyaha byo kurwanya ubuntu bwande bwa Kristo, byo kurwanya agakiza ke no gukiranuka. Iyo rero habonetsemo ikintu twumva kiri gusenya, kiri kurimbura imbaga, ubutumwa bukaza buri kurimbura imbaga, ntabwo dushobora gutuza tuvuge ngo ibintu ngo tubihamugisha. Sinzi icyo twatumaze mu ruhando rwa Kristo. Hari n'ikindi kurako nongeyeho, hari n'abantu bagenda bavuga ngo bavuze kanaka, ngo twavuze kanaka mu kiganiro. Niba umuntu ubwe nk'uko bivuze azanye inyigisho y'ubuyobe akayitangaza ku mugaragaro nka kanaka, tumuvuze ntacyo biba bitwaye kuko avuga nitwe yabwiraga, sibyo? Iyo uvuze ku ntuza kuri media ubwiye bose, ubwo nitwe yabwiraga nyine n'abandi bameze nk'aho. Natwe rero kugusubiza kuko watubwiye nta kosa ririmo, nta kosa ririmo. So esefra ubundi wakwikora umuntu ushaka ku kintu cy'ukuri, si mpamvu nta mpamvu. Ariko rero nimba tuvuga ngo twese turi kuvuga ngo Imana, turi kuvuga Yesu, noneho by'umwihariko niwe Imana yacu twebwe, ukumva umuntu kugoreka ubutumwa bukiza kuko niwe gakiza, ntabwo dushobora kujya gute? Ntabwo waceceka. Hano hanze aha intamba ziri kujya gute? Ziri gukubitwa izo nkuru. Francois, rero abantu banze batega amatwi agace ka video tugiye kumvisha, mbona kafite iminota 7, ibindi biri inyuma babyihorere, turakora ku gapande ka mbere. Abantu batega amatwi bakumve, hanyuma nibarangiza dukomeze tuvuge dushaka kuvuga. Ko hari inyigisho z'ubuyobe bw'ubwoko butatu dufite muri iyi minsi. Mumbabarire ndaza kubigisha gatoya. Inyigisho za mbere z'ubuyobe ni inyigisho zivuga ngo ubuntu buraduhagije. Ubuntu buraduhagije bayita ngo ni hyper grace, hyper grace. Iyo ni theology
igendana n'icyo bita ngo ni security eternelle, eternal security. nimba abantu bamaze kumva neza ako ka video ababishaka bajye ku YouTube biba bihari. Mu by'ukuri hari bavuga ngo twacagaguye mu tuntu ngo dushaka ibyo dushaka kuvuga oya, mu by'ukuri ako kantu ni uko kavuga, niyo urambuye ni uko kavuga. Rero urumva avuga ngo nk'ubu ngubu hariho ngo yigisha ngo z'ubuyobe. Ariko kuri ikintu kibara cyantangaje, Yesu azana ubutumwa bwiza. Uzi ko yamuzanye hariho abantu bakomeye mu buryo bw'idini, hariho abatambyi bakomeye kandi mu by'ukuri kuko abatambyi bafite umumaro ukomeye kuri watambiraga ibyaha by'abantu. Kandi bari abantu bubashywe batubaho se si Imana yatoranije ibwira Mose ngo dore abantu amategeko nabahaye bamaze kwica kugira ngo rero niyunge nabo mwubake ubuturo bwera. Ubuturo bwera rero niho nzajya mpurira n'abantu banjye kugira ngo twongere twiyunge. Uwahuzaga abantu rero n'abantu b'Imana yari umutambyi. Ubwo rero abatambyi bafite umurimo ukomeye cyane, niho bari bicaye ku ntebe y'Imana. Yego. Hariho n'abafarisayo, hariho n'abasadukayo, hariho n'amashyaka menshi cyane. Bamwe twita imiryango ngo ni amashyaka, harimo igice cy'abazerote, harimo igice cy'abaherode, harimo ibice bitandukanye. Amateka ari aho ngaho bigaragaza. Bariya bose rero bari mu murongo nk'abafarisayo, ni abantu bari abahanga, bajyaga bagenzura ibyanditswe, bari bategereje Mesiya, bari abayuda, ariko bavuga ngo ntitwizere ibintu by'aho ngaho gutyo gusa, twizere iki? Dukurikiza ibintu by process. Bareba ibyanditswe. Uwo rero wari biteje yari Mesiya ukomeye cyane uzaza muje kuba batura ingoma ya Roma. Uri kuza umwami udasanzwe, ariko batangajwe n'uburyo uwaje witwa Mesiya aje ari umuntu w'imbata, aje ari umuntu usuzuguritse, aje ari umuntu basuzugura, batuka kabihorera. Yewe wemeye no gupfa urupfu rwo kumusaraba. Icyo turi kuvuga rero, Yesu yaje asanga abantu bari muri izo pozisiyo kandi bice mu mwanya w'Imana, bari kuvuga mu ngoma ku ntebe y'Imana. Yesu aza rero icyo bahise bavuga ni umuyobe, ngura ngo kuyobya abantu. Ngura ngo kuyobya abantu. Hari imirongo myinshi cyane, niyo mpamvu bamuteraga amabuye, kumva ngo Yuda bamutera amabuye, turaza no kubireba. Ikindi rero uko bari biteze ubuzaza siko yaje mu magambo make. Yes. Ikindi rero nimuvuga ubutumwa bwe bwabitira mu nyigisho z'ikibazo ubuyobe. Pawulo avuga ari muri Ikorinto, baravuze ngo cyagere kubasobanurira ibimana basenga biriya bimana byo mu mico, baravuze ngo izo nyigisho zawe mu nyigisho muzinzaduka. Hano iyo unavuze ngo ubuyobe abenshi cyane batajya gute bashiduka, ariko nakwiye kuba maso bagacekinga eske nimba ubuyobe buvuzwe ubuyobe iki. Nk'uyu mukozi w'Imana rero aho gutavuga ngo warigisha muzaje muzu ubuyobe, azivuga mu bice bitatu. Ibice bibiri by'inyuma twabyihoreye, singoma ngo tujya mu bintu byose, ariko twavuze ikintu cyaferitinze abantu cyane cyo ngo mwigisho zivuga ngo ubuntu buraduhagije. François, ubuntu ntibuduhagije. Ubuntu buraduhagije. None se wigisha ngo ntabwo buduhagije, ubushaka kuvuga iki? Nyine bivuga ngo ubuntu ntibuduhagije, hari ibintu ushaka guhisha, mbega ushaka kugumiza kuyobya abantu kugira ngo bagendere muri ya gahunda n'ubundi wari warabayoboye. Kandi kababwire abantu benshi cyane sinzi impamvu abantu batinya ukuri. N'ukuri kwaza bakagutinya. Abantu ngubu no mu madini tubamo barahamutse, abantu bafite ibikomere, bari mu isi y'ubwoba Satani bashyizemo, kugeza naho kuri kuje nako bagutinya. N'icyagombaga kubakiza ugasanga nacyo gize gute, nacyo bagitinya. None se uri kuvuga ngo izi nyigisho zivuga ngo buraduhagije, ngo nyigisho ngo zituma abantu ngo bumva ko bafite ngo sécurité éternelle. Sécurité éternelle. Sécurité éternelle ngo mukiyabona niki? Ni umutekano w'iteka ryose. None ngo izi nyigisho ngo za hyper grace, rero ngo ziri gushumurira abantu ubuntu bwo hejuru mbega. Ngo n'ubuntu rero butuma ngo byamaze urubyiruko bibashobora abantu mu byaha. Fara twemere ikintu kimwe, ijambo ry'Imana ushaka kuryumva nabi koko. Yemwe tunasubiremo tuvuge n'aha mu Rwanda dufite abantu bumvise ijambo ubuntu nabi. Yego.
ubuntu bakumva ko ari ikintu cya freedom sibyo kigiye kuba kibabohoye juste ngo bigire mu byaha baba kubishakiye bigasa nkaho kandi reka rero nabyo nshobora kubigira ko gatoya kuko amadini yaboshye abantu ntababwiza ukuri iyo uramutse uberetse akantu ikintu cyabaca uwo mugozi bakigobotora idini benshi bahita babibirara none se kamubwira uretse nabo bitwa bayobera mu buntu ntabyo uzi by'amateka ngo by'ubwira ikintu uzi n'iki bitabwira n'abantu Yesu gusa byerekana inenge y'idini abantu babyumvise ko nta rufatiro ubuzima bafite mu idini bakabirindukiraho. Hari n'ikindi Satani afite amayeri menshi iyo abonye yavumbuwe bwa buriganya bwe atangira kubukoresha noneho hari n'abantu barimo bayobya bagaragaza ko ubuntu ari ikibazo ugasanga nabo ni za ntumwa za Satani. Aho simumvise neza dore ni ukuvuga hari abantu bafata ubuntu gutyo noneho Satani akabayobya kugira ngo nyine bwa butumwa bushyashya abo bafata ubuntu Satani akahita profita akabuprofita ntawe ubahe umwimerere wabo abo bahe nk'umwimerere w'ubwo buntu nabwo bakawufata ari igicupuri bugakoreshwa bugira gute nabwo burwanya ubuntu bwo burwanya ubuntu. ariko François rero nimba umukozi w'Imana ukaba rapotre ugomba gusobanura icyo ngicyo nacyo ntufate ubuntu ntufate iperi grâce muri rusange ikubite hasi uko nawe wabaye ikindi gikoresho kitari cyo kidakwiriye. iyo urebye usanga inyigisho y'ubuntu François wa mugani irimo ibice bitatu hari ubuntu bw'ukuri ubuntu Bibiliya mu kigiriki babwita charis mu cyongereza ngo ni ability from God ni ubushobozi buva ku Mana ni Imana ubwayo yaje yama mubiri kuko ubuntu ni Kristo bukora iki buradukiza kuko Bibiliya bago abantu bapfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro ubuntu bwaduhinduranye bazima nandi na Kristo bwaratuzuye none se Kristo watuzuye si Imana tuzuye none nimba Kristo watuzuye ubuntu erega twakijwe nabwo niko birivuga kugira ngo hatazagira umuntu wirata imirimo ye ubuntu nibwo bwadukijije mwene Adamu waguye akinama mu cyaha 100% nta kindi cyari kumukiza uretse ubuntu rero mu cyongereza babwira ngo ni unmerited favor ni favor tutari dukwiriye tutari ukwiriye rwose. ubuntu ni imbabazi z'Imana n'urukundo rwayo n'ineza yayo byahawe umuntu utari ubikwiriye kandi utanabitsindiye. Yego mu buntu bw'Imana niho tubona agakiza mu buntu bw'Imana niho twarongeye gukiranuka kwayo gutuma duhagarara imbere y'Imana turabera nkayo. ubuntu bw'Imana nibwo batugiza bera budukurikiza ingano mu nkanyari. ibyo rero ubwo buntu ni Kristo. Bibiliya avuga Yohana 1:16-17 ngo ibimwuzuye ibi byuzuye Kristo ngo nibyo twahawe twese abana b'Imana ngo n'ubuntu bukurikira ubundi n'ubuntu busesekaye. ikindi mu 17 amategeko yazanywe na Mose harimo ubuntu n'ukuri bizanywe na Yesu Kristo. amategeko yatanzwe na Mose ubuntu buzanwa urebye amategeko yaratanzwe ariko ubuntu bwo bwaje muri Kristo kandi ni ubuntu n'ukuri. ubuntu n'ukuri biri kumwe kuko ukuri ni Kristo n'ubuntu ni Kristo. sasa rero ariko ze kibazo ngo mvuze kuri iryo jambo mvuze ko amategeko yazanywe na Mose ubuntu n'ukuri bukazana na Kristo. uriya muntu kurwanya ubuntu birumvikana ntabwo yabubanyikananya n'amategeko niba ashaka kugumiza kwigendera mu mategeko kurwanya ubuntu birumvikana. ego France abicangisha abantu avuga ibingi uyu munsi nko mu gucya inyigisho zigenera mu madini no mu rusani madini yose yangaya ariko bwacyane bakagisha ubuntu ku ruhande burya ubuntu nabwo bufite ikibazo bufite ikibazo dore mpamvu bufite ikibazo ubuntu butaguha butakubatuye umuri byavuze ngo twarabatuwe rwose twarabatuye umwami wacu Yesu
twigisha ijambo rye rizima mu mbaraga z'umwuka. Umuririmbyi arongera avuga ngo mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. François twabagarira ibaze ari ikintu yavuze ngo umwana bumvise ngo ko batunguye Yesu ngo birahagije ngo bazanye mu ijuru. Twese nako tubyemera kuko uwo Yesu mwatura niyo uce kidusanga benshi nta n'ubugingo buroro bafite. Icyo tuvuga sasa ni François rero ubuntu busesekaye ariko usomera Abaroma 5:17. Abaroma 5:17 aravuga ngo kuko ubwo igicumuro cy'umwe cyateye ku rupfu rw'imikwa n'umwe ni nako abahawe ubuntu busesekaye n'impano yo gukiranuka bazarushaho kwimikanwa ubugingo n'umwe ari we Yesu Kristo. Ongera asome. Kuko ubwo igicumuro cy'umwe cyateye ku rupfu rw'imikwa n'umwe ni nako abahawe ubuntu busesekaye n'impano yo gukiranuka bazarushaho kwimikanwa ubugingo n'umwe ari we Yesu Kristo. Yes. Bavandimwe ubuntu turi kuvuga ni grace, ability from God. Nibyo bigize Imana, nibyo bigize Imana Yesu. Nibyo bigize ubumana. Hano Paul avuga ngo impano y'ubuntu 17 igicumuro cy'umwe cyateye urupfu kwimikanwa n'umwe. Urabona ikintu kibabaje hano mu Baroma 5 berekana ibintu icyo Adamu yakoze n'ingaruka zacyo. Iki ngiki abantu baracyakiriye biciye mu cyo Adamu yakoze. Turi abanyabyaha, twiswe abanyabyaha, sibyo? Urupfu rurimikwa, imivi miraza kuri kutumvira Imana kwande kwa Adamu wa mbere. Ariko icyo Kristo yakoze ari Adamu wa kabiri ntabwo nubakemera. Urebye abantu bemerera muri Adamu wa mbere ntabwo bemera muri Adamu wa kangahe wa kabiri. Kuko Adamu muri Kristo bwaze gupfa yagira ngo arangize Adamu wa mbere na effect zose yazanye. Rero hano bavuga yuko igicumuro cy'umwe cyateye urupfu kwimikwa n'umwe ni nako abahawe ubusesekaye. Bavuze ubuntu bw'igice busesekaye, bavuze ubuntu busesekaye. Erega ibintu by'Imana ubuntu busesekaye icyitwa Paul ugeze gusenga avuga ngo icy'amaso yanyu imitima muheze mumenye urukundo rw'Imana n'utuko rumenywa, mumenye iki gepfo uburebure bw'iki gepfo n'ubw'iki cyaruguru n'ubugari cyo n'iki n'umurambararo ukureba n'umenye urukundo rw'Imana muzure kugira kukuzura kw'Imana. François Imana yaduhaye ubusesekaye kandi kuko François reka mbwire reka bwe busesekaye ni gute utigeze kumenya icyaha Yesu Kristo. Imana imuhindura kuba icyaha bwacu kugira ngo muri duhinduke gukirwa kw'Imana. Ibaze kugira ngo Imana ubwayo yizire yambare kamere umuntu ihinduke icyaha ibarwe nk'aho yakoze icyagera ku ijana ngo natwe muri we ngo duhinduke gukirwa kw'Imana. N'abakorera wa 2:5 uri kumva ni ibintu idini ritashyikira, ntabwo idini ryabishyikira. Ibi rero ni ubuntu busesekaye, ni hypergrace. Iyi ni hypergrace, ni ubuntu busesekaye kandi ni ubuntu buhagije. Uwitwa umwana w'Imana avuze bwa kabiri, uwitwa umwana w'Imana kuko ubuntu nibwo bwatuzuye, nibwo bwatukijije. Satani impamvu arwanya ubuntu busesekaye rero nuko abahawe ubusesekaye n'Imana yo gukiranuka bazarushaho kwimika mu bugingo. Biracyongereza bavuga they shall reign in life with Christ. Hamwe na Kristo they shall reign. Urupfu igicumuro cy'umwe cyaraje Satani abona uko arenya mu muntu urupfu ruri. Ubundi François numvise afite ubwoba ngo ibyo bintu biri gutwara urubyiruko, uretse no gutwara urubyiruko n'amadini agiye gusenyuka. N'amadini yangaya azasenyuka noneho tubabwiza ukuri nibwo byose biri bahamagara. Kandi ubukarabaye rwose mbabwiza ukuri mu iki gihugu tumaze kuba abantu benshi cyane n'abayobozi b'amadini benshi bamaze kumenya ukuri kandi ni umurimo w'Imana. Amadini menshi yagiye gusenyuka, ni mumwe ibizasenyuka za amazu, isysteme igiye gusenyuka kuko François iyo umaze kwakira iyi mpano yo gukirwa kw'Imana, ko gukirwa kw'Imana ni impano, ni gift, ukakira ubuntu busesekaye, iyi mirimo ya Satani yo irarangira. Impamvu rero barwanya ubuntu bw'Imana iyo bwasesekaye bukaza, sibyo? Iyo wakire iyi mpano yo gukirwa kw'Imana ukakira ubuntu busesekaye, ibintu by'imivumo birarangira.
kandi wone imivumo za karande n'amadeliverance nibyo bigaburira aba bakozi b'Imana hano hanze. ntibashaka rero ko birangira, ntibishaka ko birangira rero kuko byageze. Urabona ibi byose by'imivumo n'iki n'ibyo muri Adamu wa mbere. yego rero ahantu ho gukirwa kw'Imana n'umuntu usesekaye biragenda ntabwo bihari. iyo rero uvuze ibintu uba usa nkaho usenya ibintu byubatse amazina y'abantu. yego ariko mu by'ukuri none se Kristo tutavuze Kristo twatwarahamagawe nande twadushaka iki? icyo tubwira abantu François, Satani ntashaka yuko ubuntu busesekaye buvugwa, kuko ahantu ubuntu busesekaye, ahantu hypergrace yageze na shift righteousness, habaho kuraininga in life. People they reign in life. rero abantu kurenya mu buzima Satani abura ijambo. iyo abantu babaye batsinze mu buzima Satani abura intebe mu bantu, akabura icyicaro. none yabuze icyicaro, niyo mpamvu Satani agerageza uburyo bwose arwanya ubuntu bw'Imana, akabwita amazina. nk'ubwo hari abantu nyine mu idini twifitiye bameze nk'ibicamuki, yakubikira mu cya hypergrace akahita ahamuka koko. kumbe hypergrace nibyo byuzuye Imana nyine. Imana ntigira ubuntu kandi ibyo yaduhaye. Imana ntigira ubuntu bw'10% ngo igire ngo ubuntu ngo bwa 7%. Imana ifite ibintu bisesekaye, bisesekaye byuzuye, ntabwo biruzura biruzuye bigasendera. Yesu ngo yaraje ngo zone ubugingo, ndetse ubuntu busesekaye bwinshi. Icyo gihe ngo ni abundance life. Somera Yohana 10. Yohana 10, ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice 10 ahera 27. intama zanjye zumva ijwi ryanjye, intama zanjye zumva ijwi ryanjye. Niyo turi kwivuga. nanjye ndazizi kandi zirankurikira. Ariko urebye hariya aba yamaze kuvuga abandi bungeri, sibyo? avuga n'abamubanjije, avuga bari abamose, system ya Mose, abajwe n'abanyazi, avuga uburyo ari we rembo ry'intama wenyine. abandi bo ngo hari izindi nzira, ngo hari andi marembo ntambaze. uri kumva wari kubera atari kw'intama zanjye zumva ijwi ryanjye, nanjye ndazizi kandi zirankurikira. noneho nziha ubugingo buhoraho. uretse gatoya, ubugingo buhoraho ni iki? ubugingo buhoraho nyine ni buhoraho. none se niyo mpamvu ni itano babwita eternal life. La vie éternelle. Eternal life ni ubugingo buhoraho. niyo mpamvu uwabwakiriye, erega uwabwakiriye aba afite umutekano w'iteka ryose. niko twigishijwe nawe. Erega ubugingo buhoraho bavandimwe, ubugingo buhoraho mu kigiriki babwita suke ni ubuzima bw'Imana. babwita zoe life ni eternal life. zoe life ni ubwoko bw'ubuzima bw'Imana. ni Kristo wabuzanye, ni ubutangane nziho ubwo bugingo, nziha bene ubwo bwoko bw'ubuzima. ni ubuzima butangirika rero. ubu afite eternal security, afite sécurité éternelle, afite umutekano w'iteka ryose. sukayo ni ubugingo bw'inyama n'amaraso, ni ubuzima bushira. n'inyamaswa zirabugira. nge nabonye ariko abanyedini bigirira benshi kuko bafite ubwo bugingo bushira. ukumva mugani ngo njya numva bavuga ngo ubwahango bw'inyongobeza bugingo. sefra utwo twango tw'inyongobeza bugingo, ubwo bugingo buyongobezwa n'utwo twaha ni ubuhe? ni suke, ni bwa bugingo nyine bw'icyuka abanyedini baba barakiriye. ariko twebwe ubugingo bwacu ni Kristo. François, Kristo kuri ubugingo bwacu niko bivuga, arayongobera. ntibishoboka. Kristo yayongobera ahateze ubwango bw'inyongobeza bugingo. ibi rero nibyo nyine baba bashaka kuvuga ngo ubundi François, ibyaha by'inyongobeza bugingo, ubwo bugingo buyongobera, sibyo? ni ikinyuranyo cy'ubugingo buhoraho, ariko bwa sécurité éternelle. sasa rero komeza wumve ko yavuze, kandi ntizizarimbuka na hato iteka ryose. uyu ni Yesu uri kubyivugira, kandi ntizizarimbuka na hato iteka ryose. bavandimwe, Yesu nizera n'uyu nguyu. impamvu mvuga Yesu ni jyewe nizera n'uyu nguyu, umpa ubugingo buhoraho kandi akirahira. Erega ntabwo agira uri kwirahira, niwe wirahiriye ngo kandi ntizizarimbuka ngo yewe na hato, ikumva iteka ryose. uyu ni Yesu Kristo uwo nizeye, kandi ntawe uzazivavunura mu kuboko kwanjye. ese ari kubwira nde? Yesu ari kubwira nde? ari kubwira Satani n'abambari be.
kandi niko bati intama zanjye ibi ngibi zirabizi. None se Faraso, nimba Yesu ari kuvuga amagambo akomeye nk'aya ngaya yenzeho ubugingo buhoraho, ntizizarimbuka ntaho iteka ryose, ari kuziki si umutekano w'iteka ryose ari kuziha? umutekano w'iteka ryose. None se si assurance éternelle quoi? Oya, na 29 arongera akabisubiramo ngo data wazimpaye aruta bose, ntawe ubasha kuzivuvunura mu kuboko kwa data. Ntawe ubasha kuzivuvunura mu kuboko kwa data. Ese ubundi François ari secrétaire uretse ko amadini yiteranya n'ibintu iyo bivuze mu bugingo buhoraho, eternal life, zoe life, Bibiri biri kuvuga Kristo muri twebwe. Ni nko kuvuga ngo niba Imana yangirika, erega François Satani yatanze ubugingo nyine. Ubwo bugingo Satani atanga ngo buyongobezwa n'ubuntu bw'inyongobeza bugingo. Ugasanga kandi iyo bigisha ibyo ngibyo bituma abakristo oya saba Kristo abanyedini babo bacira ugufiya, bafite imitwe y'imiberanye kugira ngo bakomeze bahinde imishyitsi, bagomeza batware muri icyo kigare kibajyana Gehinomu. Umva, Yesu yivugiye ko intama ze, mugabo izo ntama zindi turi kuvuga z'uwo Yesu, sibyo? Uwo Yesu udatanga sokete teneri zirahari izo ntama, nimugomeze murire, mugomeze murware n'ubwaha bw'inyongobeza bugingo, ariko Yesu kuri twe tuvuga atanga ubugingo buhoraho, zoe life, n'ubuzima bwe. Ubuzima bwa Yesu rero ntibwangirika, kandi iyo tuvuze ubwa kabiri we ni yabona again, tuvuka dufite such life, dufite bene ubwoko bw'iki bw'ubuzima. Rero kuba ngo data wazimpaye aruta bose, ntabwo ubasha kuzivuvunura mu kiganza. Aya ni amagambo abwirwa Satani n'abambari be. Intama ze naho zituye muri icyo kiruhuko cy'iteka, ariko izo ntama zindi rero zihora zihungabanywa n'akayaga. Abayobozi bazo bakavuga ngo ntibazabashuke, nta mutekano w'iteka ryose ubaho, ntibazababeshye, nta mutekano w'iteka ubaho umutima, nta sokete teneri baho, ni ubuyobe, ntibakabashuke. Ubwo mumenye nyine icyo muri kujyamo. Fara, Imana nzima, Imana yaje ikambara umubiri, igacungura abantu, yarangiza ikivuga, ikababumbahaye amahoro yanjye ndayabahaye, ikababumbahaye gukiranuka kwanjye, mbahaye ubwiza bwanjye, mbahaye ubugingo bwanjye, ubuzima bwanjye. None abantu babe ngo mu isi itari umutekano, kugira ngo bagume mu ntambara, bagume mu madelivrance, bagume muri mundi y'abadayimoni, abantu bari muri icyo kirere cy'icyoba. Ubwo rero ngo abo muri abapotre bagezweho. Reka dusome iri jambo naryo riri mu Baroma 5 umurongo wa 1 no 4. Sumungo reka sumungo wa nyuma uhera undi tukomeza uhera umungo wakushyiraga ukuri hari umungo tunari yavuze ngo abayuda bongera gutera amabuye yo gute bayamutere. Amaze kuvuga ibyo ati zanjye ntizarimbuka na hato, nziho ubugingo buhoraho, data wazimpaye aruta bose, ziri mu biganza bya data n'abazivuvunura, ndetse njye na data turi umwe, kandi abo bari muri nge. Abayuda batora iki? Amabuye baramutera, n'uburebe bagiye kuyadutera. Oya buriya ahubwo no kuyadutera. Oya ni kuvuga n'ubu ngubu nyuma y'iki kiganiro bagiye kuyatora. Iyo bivuze amabuye ivuga amagambo. Ubu muri comment uzareba bagiye gutora amabuye badutere, muyadutere murorere Yesu baramuteye, ariko yarabihamije intama zanjye zifite ubugingo uhoraho. Muyadutere cyangwa murorere, njye mfite itano, mfite sokite teneri, mfite ubugingo uhoraho. Njyewe nuzuye hyper wese yarankijije, irangije imbeshaho, kandi iyo ngiyo abayirimo ngo they shall reign in life. Turi n'abatsinzi, kandi impamvu niyo mpamvu usanga batinya, usanga muri mutinya abadayimoni. Mwayoboga n'indagu ejo bundi sasha kurimbura kino gihugu, harabuza apotre n'umwe uhaguruka avuga ngo Banyarwanda ni muhumure, mufite ubwoba bw'indagu, mufite ubwoba bw'abapfumu, mufite iki, muhora mu bintu by'abarozi gutyo, nta bushizi bw'amanga mufite.
n'amatitire akomeye cyane iki gihugu kigiye kurimburwa n'ubuhanuzi bwacyo yego n'indagu zanyu kandi mutwa muri abantu muri abapasiteri ngo muri ababishopu muri abaki ntitugonye nabyo imyaka n'imyaka muri aho ngaho abantu ntibahunze igihugu abantu ntibaguye mu ishyamba hejuru kubera iki mutuye mu isi y'ubwoba kandi biravuga ngo twikumuka twasuba ubwoba udusuze mu bata erega ibintu bizahinduka bigiye guhinduka ku isi kandi ibintu byari hasi bigiye kujya hejuru n'ibya hejuru bigiye kujya hasi bashaka kuvuga nashaka kuvuga iri jambo riri mu Baroma 5 umurongo wa 1 no 2 ngo nuko rero ko twasendesherezwe no kwizera dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo yego wadushyikirije ubu buntu dushikamyemo kubwo kwizera ngo tubone uko twishimira ibyiringiro ko kuzaba mu bwiza bw'Imana dufite amahoro ku Mana uwo twatirishijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana hagati yacu n'Imana nta mubare nose muri mufite amahoro ku Mana uri umutekano w'iteka ubugome buragwira n'ukuri ubugome biragwira uzi kubwira abantu ngo nta mutekano w'iteka mufite dore ikibazo rero nicyo nashaka kugeraho urabona hano ko twatsindishijwe no kwizera wizera iki ubundi wizera Kristo ijambo rya Kristo rero nk'uko bivuze abo bantu batigeze batsindishirizwa no kwizera nibo bariho bavuga ibyo ahangaha bavandimwe ndagira ngo mbwire abantu Eliya amaze kubona na Hawe yabwiye abayisiraheli ati muzagize ryari kuguma muri uru rungabangabo bavandimwe twababwiye dekararasiyo ya Musanze turasaba buri wese utwumva ashaka iyo dekararasiyo ayisome arebe abantu barivugiye bati ntitwigeze na rimwe twigisha ibya Kristo none niba baravuze ko batigeze bigisha bya Kristo ni hehe bananirwa kuvuga ko ubuntu ntacyo buvuze none se ko nibavuze ko bajya gushaka message izakiza abantu ntibasuzugura ubuntu bw'Imana bazakizwa n'iki kuko bivuze rero bavuga ko bagomba gushaka ubundi butumwa kandi ubwo butumwa ntibwigeze buboneka urumva atari ikibazo gikomeye ni ikibazo gikomeye cyane naremereye ariko François ugiye mu bwiza ukuri hari ibintu numva bikanya n'agahinda yewe numvise nk'ibi ngibi nkumva umuntu ari kubuza abantu kwakira ikiruhuko cy'iteka kimwe n'ubugome yewe mfite nk'ubugome nimba uyoboye intama ukazibuza umutekano w'iteka yewe mfite nk'ubugome n'ubugome nuse twumvikana uri kufata abantu muri kuri uri kubatangariza ngo nimubura amahoro nose ngo nta mutekano w'iteka uriho erega nigeze kumva umuyobozi umwe nawe wigeze kwigisha ngo w'idini ngo Imana yamutanga ngo cyangwa wakirije ngo kimara ngo gifite garanti y'umunsi umwe ese ubwo se bamwe rero akagakarabira kabiza bakabigaseba nkake kandi nawe yari umuyobozi ukomeye cyane muri iri dini mu iki gihugu nawe n'undi yabemo ngo cyangwa wakirije ngo Imana itanga ngo kimara ngo kikira garanti y'umunsi umwe ibi bintu reka mwereka Abatesalonike ba kabiri ibice 15 haravuga ngo nukuri bene data oya kanze aravuga ngo ni 16 nuko umwami wacu Yesu Kristo ubwe n'Imana data wa twese yadukunze ikaduha ihumure ry'iteka ryose n'ibyiringiro byiza kubw'ubuntu bwayo yaduhaye ihumure ry'iteka ryose reka mubaze ihumure ry'iteka ryose n'iki ese nkuko umaze kwivuga wagiye ihumure ry'iteka ryose ugifite ikibazo n'Imana ese mu by'ukuri umukristo akwiye kugira ikibazo n'Imana urukuta rwari hagati yacu n'Imana Kristo agize gute yarukuyeho atwunga atugira umwe nawe turi umwe n'Imana uyu munsi Imana ituye muri twe natwe tuye muri ye Abakolosayi 3:3 ravuga ngo ubugingo bwacu bwahishamwe na Kristo mu Mana twapfanye na Kristo bityo ubugingo bwacu bwahishamwe na Kristo mu Mana Christophe Sebanani niko nitwa jewe nitwa Christophe Sebanani nanditse igitabo cyitwa ngo ijuru ni ryawe abandi bapotre bari kuzuka u Rwanda hari n'amaminisiteri mashyashya ari gushingwa
impamvu navuze ngo ijuru ryawe ni uko Kristo twakiriye atari gicupuri, ntabwo ari Yesu wundi. Twakiriye Kristo utanga ubugingo buhoraho, utanga agakiza k'iteka. Agakiza k'iteka karashoboka? Agakiza k'iteka karashoboka nyine. Biba mu Baroma kangahe? Mu Abaheburayo nimba ari 9:5, ubwo nimba gutanga nimba ari 5:9 ni agatanga ngaho ni 5:9 ngira ngo hari 5:9 kandi amaze gutunganya rwose abera abamwumvira bose umuhesha w'agakiza kadashira. Kandi amaze gutunganywa rwose abera abamwumvira bose umuhesha w'iki w'agakiza kadashira. Ibintu by'Imana byose biritano uko Imana ihoraho niko itanga agakiza kadashira gahoraho, itanga ubugingo buhoraho, itanga gukiranuka kw'iteka, yewe itanga no kwezwa kw'iteka. Abaheburayo 10:10 haba ngo uko gushaka kw'Imana niko kwatumye kwezwa tubeshejwe n'uko umubiri wa Yesu Kristo watambwe rimwe gusa ngo bibe bihagije iteka ryose. Na 14 akavuga ngo abezwa yabatunganishije rwose igitambo kimwe kugize iteka ryose. Iyo itano muri kurwanya iyo ngiyo niyo ya Kristo ukuri. Ubundi mujya mubaza ngo ni gute watandukanye Yesu ukuri na Yesu wundi? Abajya bakukira amasomo yacu naho ngo bitandukanye. Yesu wundi atanga agakiza k'igice, gukeruka ku gice, amahoro y'igice, ubugingo bw'igice. Nuko amadini akava ko Yesu ariko bahora mu marira no mu miborogo niyo mikaso niki. Ariko abakristo ukuri bafite eternal security, umutekano w'iteka, agakiza k'iteka. Kamwe ku murongo dusoreza. Yuda yavuze ngo iki? Yuda dusoze. Yuda 3. Yuda mu 3. Ndavuga ngo bakundwa, ubwo nagiraga umwete wo kubandikira iby'agakiza dusangiye, niyumvisemo ko mpaswe no kubahugura kugira ngo mushishikarire kurwanira ibyo kwizera, abera bahawe rimwe bakazageza iteka ryose. Yuda yavuze ngo bakundwa, ubwo nagiraga umwete wo kubandikira iby'agakiza dusangiye, ikagakiza abera bose basangiye itorero. Yiyumvisemo ko ahaswe no kubahugura kugira ngo bashishikare kurwanira ibyo kwizera, abera bahawe rimwe bakageza iteka ryose. Mushishikare kurwanira ibyo abera bahabwa once for all. Ni ibintu bitanu. Hakazi inyigisho zivuga ngo ntago ari byo. Umuntu wakana avuga ngo kandi hariho bamwe baseseye muri angra ya Kristo, muri mwe rwihishwa bagenewe kera gucirwa w'iteka, ni abantu batubaha Imana bahindura ubuntu bw'Imana yacu isoni nke. N'abantu bapfobya grace, n'abantu bafata grace bakumva n'ikintu kiri bakabuhindura ubwisoni nke, bakabutukisha, bakabwangisha abantu, bakabuhindura ubwisoni nke. Yego, bakihakana Yesu Kristo ari we wenyine databuja n'umwami wacu, bakamwihakana basubenzera kuri n'ubugingo wenyine. Atorero natwe ngo turabakristo ngo tubiceceke ngo tutinya ngo amatitire ngo tutiniki kubabwira bavandimwe, nta titire y'izina rya Yesu. Yesu ni umwami, dafite titire, he is God. Yesu ni Imana, Yesu ni umwami amaze kuzuka agiye hejuru y'ubwami bwose n'intebe zose n'ikintu cyose. Rero kuvuga Yesu mu bintu by'ikigare, Jesus burafu Jesus, natwe dusavinga Yesu, natwe turabakristo, natwe dukora umurongo wa Christianity. Itonde abantu barwanya umwami, ngo barwanya umuntu bwe, barwanya ibyo yatanze iteka ryose. Satani yabyumvise abajyaga profite kuko iyo mwanzi w'umusezekaye automatically muhita mujya mutanda kulivinga under bondage, kuba munsi y'ububata, munsi y'uburetwa bw'icyaha n'amategeko n'imivumo na za karande. Nta bugingo mufite, mudafite gucyaha kw'Imana, mutazi n'ibyo ari byo, rimwe na rimwe mujya mubirimba gucyaha kw'Imana, ariko urubyaro rw'Imana ntabwo ruri munsi y'ingoretwa. Bavandimwe, inyisho ngizi nubwo wagiye tuba tuzivuga natwe umujinya cyangwa se sinzi niba nabita ishyaka rinini. Bavandimwe, ntabwo umwami wacu ajya tukwa ngo duceceke, ntabwo watuka Yesu gutukureke, kandi gutuka Yesu kugira ngo Yesu akagira gucya. Iyo uri gupfobya umuntu bwe
ukihakana ukamwihakana ukihakana grace ubuntu yasutse busesekaye kugira ngo dukire akaga k'icyaha n'ingaruka zabyo umuvumo utagikumana ngo byari byarimye mwisi kugira ngo twongere twime nuko tugira twakira ngo busesekaye tukaduhisha impano gukiranuka n'agakiza k'iteka so rero bavandimwe rero agicu wari kuri ko guhugura n'ubundi umuntu ashobora kuba turi kuvuga nabi ubundi kuri ko guhugura kandi duhugura n'abakozi b'Imana bose bafite imitekerereze nk'iyi ngiyi kandi je nifuza niko bidashoboka ariko biranashoboka Francois dukeneye platform y'abakozi b'Imana bakomeye muri iki gihugu tukaza tukicara ku meza yaba ari declaration tukayisubiramo zaba izi doctrine zanyu tukazisubiramo abantu barahari muzi ko Bibiliya nibwo igisomwa Bibiliya yera yagondetse muri iki gihugu muri 1957 ejo bundi mu 1957 itangiye gusomwa mu myaka yavuba ahangaha abantu barasoma Bibiliya dufite teology na za doctrine za gikoroni zazanywe na Satani kugira ngo tume muri mitekerereze so rero nimba hari guca Imana ishaka gukora ikintu gikomeye muri iki gihugu no muri Afrika no kwisi yose ububyutse bw'ukuri atari buriya bw'imiguruko bwaje bwangiza abana b'igihugu nabwo ngo ububyutse ubona burimo ibintu biboze nabyo igicerezo cyo kwicare ku matable kwicare ku matable to discussing duhugurane yewe turatwivuga turi ready umukozi w'Imana wari wese apotre wari wese musenyeri wari wese umubwiriza butumwa prophet wese nimuze ku meza tubare mu rujo abanyarwanda tubare mu rujo abanyafrika nkuko bivuze ngo Eliya yavuze ngo dore igihe abantu baberehe ubungabangabo igihe kirageze ubukristo bwateje confusion ubupasiteri bwateje confusion ibintu by'idini byateje confusion igihe kirageze rero bicare kuri platform bicare kuri tab na discussing mureke kugenda muvuga hirya no hino twebwe kandi n'ubushize twivuga turabatumiye muze twicare nimba mushaka gukubita Christophe mukubita mu challenge ngo muticece kanoze kuvuga ibyo ngibyo ariko rero nimutemera kuza mukajya mwererana intama mukazikubita muri ndageza abantu natuje gute tubamagana tuvuga ukuri Imana zabashoboze cyo shaka ko twicara tukavisha ukuri tukicara mugane tukajya ikarumeri sibyo Imana yo kuri kajya gute ikagaragara ikazi gatwika igitabo kandi cyo tugezemo twizera kandi kino ngibyo bizaba kuko imyaka n'igihe abantu bamaze urungabangabo kiragije igihe cyageze kugira ngo abasenga bamusenge bazi ko ari atiyemera izina rya Yesu abasenga shere bamusenge bazi ko ari none abasenga Uwiteka musenge bazi ko Imana yigiye kuri icyo nashaka kongera n'iki ntabwo tuzihanganira umuntu uyobya abantu ikindi kandi abantu biba nk'abafana b'umupira bogeze ikipe yatsinzwe ibyo bintu babireke niba byaragaragaye ko abantu bo ubwabo biyemereye ko ntacyo bakoze nyine yes rwose ibyo ndabibabwiye ikindi rega ni uzi ko icyo yakoze nyuma dekarasiyo nahagarare yongera atangariza ngo anatangaza ahamagara itangazamakuru reka ahamagara itangazamakuru rero nyuma dekarasiyo dogitine cyabonetse tuyitahe dogitine tuyitahe ngo dogitine cyashya yabonetse itoro ryo mu Rwanda ryazutse ryabayeho harimo tukuri tuyire naho se bimeze gutyo ntago tuzabyemera ikibabaje no kunyine nyuma y'irandahiro ibintu n'ingi by'ubuyobe bikomeje ntabwo twashika rero ntibishoboka kandi Uwiteka ari kumwe natwe yarabitubwiye ikiganza cye gikomeye kiri ku buzima bwacu turira batsinze no kurushaho byose dukora tubikorera mu rukundo ibyo dukora byose mwabona rimwe turakaye Imana twize gute tubikora mu rukundo ariko urukundo rw'Imana ko ishaka ko bose bakizwa bakamenya kuri rero reka tubareke buriya barashyira nimero zacu kuri hasi abashaka baduhamagare tuvugane Imana ibaho umugisha aho ubuntu bw'Imana ubane namwe mwese kuko ubuntu nibwo bwadukijije nabwo butubesha umunsi ku munsi nabwo dukeneye ndetse we need more grace dukeneye ubusesekaye ubwo ubusesekaye rero ube ku bana b'Imana bose mu izina rya Yesu Kristo amen amen